habagaho impetso ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge umuturage ubunaganye ikigo kimari bampa amafaranga ubunda yakoresha mu buhinzi yo vagino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku Gikongo ariko ubu ntatandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda abandi cyangwa mu migi kuko twicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse Nyaruguru indashyikirwa bakaba igicumbi cy'impinduka nziza kibeho Holyland and Tea ni intego mu kuzamura Nyaruguru uyu munsi iterambere rihuta kandi mu nguni zose ubuhinzi butunze abukora bagasagurira amasoko urujya n'uruza mpuzamahanga basura kibeho bigize Nyaruguru indashyikirwa koko no mu ntumbero yacu igihe kirekire twifuza mu myaka mike cyane ko umuntu azajya avuga Nyaruguru yavuga Nyaruguru ukumva ubuhinzi buteye imbere bw'icyayi ukumva ubuhinzi buteye imbere bw'ibirayi ukumva ubuhinzi buteye imbere bw'ingano ukumva ubuhinzi buteye imbere bw'ikawa ndetse ukumva n'ubugera rugendo bushingiye kwiyoboka amana ibyo ni byo bintu twumva mu myaka 3-4 iri imbere nibavuga Nyaruguru buri wese mu mutwe w'umuntu icyo kintu kigomba guhita kiza uyu ni meya wa Nyaruguru Reka turebe kimwe ku kindi muri bavuze aho bigeze bishyirwa mu bikorwa. Ese koko Nyaruguru ubuhinzi bw'icyayi buri gutera imbere. Ubuhinzi bw'icyayi mu karere ka Nyaruguru bwatangiye mu myaka y'1970 itangirira mu ibanga ry'ibisi bya Huye ahazwi nka Ramba ndetse na Mata. Ubu ni mu murenge wa Mata. Bigenda bikomeza gakiye gakiye bigera mu murenge wa Kibeho mu bibaya bya Kibeho ubuhinzi bwaje busimbura ubw'ikinini abaza amatega bitaga cyenkina ibi byakurikiwe no kubaka uruganda rw'icyayi mu murenge wa Mata ari nago rwabayeho bwa mbere mu karere ka Nyaruguru nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi habayeho ubuhinzi buteye imbere bw'icyayi maze imisezo y'inkengero za Nyungwe ihingwa icyayi Nyaruguru yubaka uruganda rwa kabiri rwitwa Nshirikivu Uruganda ruri mu murenge wa Nyabimata. Imisozi miremire y'umurenge wa Kivu nayo yatekerejweho ihingwa w'icyayi maze wa ku ruganda rwa gatatu rwa Muganza Kivu. Izi nganda ukoresha tu nizi uyu munsi ziri mu karere ka Nyaruguru zikaba zitunganya umusaruro usaga gato toni 2500 mu mwaka. Nyuma yo kubona ko icyayi kiri ku isonga mu guteza imbere abaturage Nyaruguru yashyize ingufu nyinshi cyane mu guhinga icyayi maze kufatanya na Skoni itera icyayi Nyaruguru mu mirenge ya Kibeho Mata munini na Cyahinda iki cyayi kizatunganywa na Unilever kizatunganyizwa mu nganda ebyiri zizubakwa mu mwaka wa 2021 rumwe mu murenge wa Mata ahazwi nka Gorwe urundi mu murenge wa Munini ahazwi nka Kamana ubu rero dufite inganda eshatu z'icyayi nibyo ariko dufite n'indi mishinga ibiri minini y'inganda zinde ebyiri ubundi potential tubona ari inganda eshanu ariko ikiza nuko iyo mishinga ibiri igiye kuza umushoramari yarabonetse ari we Unilever izo nganda uruganda rumwe rwa Unilever ruzaba rufite ubushobozi bwo gukora icyayi twohereza mu mahanga gikubye kabiri iki nganda eshatu dufite uyu munsi no kuvuga buriya iyo ufashe uruganda rwa Mata ukafata rwa Muganza Kivu ugafata rwa Nshirikivu izo nganda zose ziteranije ntabwo turenza toni 5,000 umwaka w'icyayi gikaranze twohereza ku isoko mpuzamahanga uruganda rumwe rwa Unilever rufite ubushobozi bwa toni 10,000 ku mwaka so bagiye kubaka inganda ebyiri batangiye guhinga iriya mirima mwabonye icyiza nanone kirimo nuko ubu bafite ibyo bita industrial block cyangwa se imirima y'uruganda ariko ku ruganda rwa kabiri byo twumvikanye ko imirima yose y'uruganda ari iy'abaturage ni ukuvuga ngo dufite scheme yo guhingira abaturage cyari tukabafasha investment cyangwa se igishoro uruganda rwajyaga gushora abo baturage bakagihabwa bagashora noneho bakaba bafite iryo soko rihoraho ni ukuvuga ngo iyi misozi yose ubona ikiriho amashinge mu myaka 2-3-4 nta musozi n'umwe uzasangaho amashinge mu gufata abaturage ba Nyaruguru kumenya ibijyanye n'icyayi kufatanya na Skoni abaturage bigishwa guhinga icyayi neza kukibagara ndetse no gusarura bya kinyamwuga yego hariho ishuri ry'abahinzi ni ihuriro
ndimi z'amahanga babyita Farmer Field School FFS no kuvuga ni ihuriro ry'abahinzi duhura kabiri mu kwezi mu gihe cy'amasaha abiri noneho tukabigisha imirimo igendanye n'uburyo bwo gutegura murima w'icyayi ndetse no kuzagikurikirana neza amasomo bahabwa abagendanye buri gihe nuko umurimo ugezweho niba ari igihe cyo gutabira turahura tukagira umurima twigiraho tukaberekera noneho nabo mu mirima yabo bakabikurikiza ariko tugakomeza n'ubundi kubakurikirana uyu munsi abigishijwe bamaze kugera ku ntera nziza ndetse niba abandebereho mu kwita ku cyayi igihingwa ngengabukungu ni igihingwa kigomba kuzana amafaranga kandi mu buryo budasaza mu buryo burambye ariko cyo twabizera ko nuko ntago tuzabatengwa tuzakoresha ingufu zose dufite kandi tuzagisha inama mu buryo bushoboka kandi tubona nabo batuba hafi icyayi gifasha benshi kubaho neza baba bagihinga ndetse n'abagikoramo umunsi ku wundi aho babona amafaranga abafasha kubaho neza mu miryango yabo fasha mu mibereho yanjye mu byo kurya yiteganyiriza bafite amashyirahamwe ntanga nyakuye mu kino cyayi akamfasha mu mibereho yanjye ya buri munsi ibikorwa nakuyemo gusoroma icyayi mfite inka yanjye nigure ku giti cyanjye mfite inzu niyubakiye yanjye mfite nawe amashyirahamwe ngenda ntangamo nkuyemo amafaranga hano mu cyayi hari amafaranga baduhemba y'iminsi itatu bita cash parking aza mu minsi itatu akaba nayo baduha ya buri kwezi ni ukuvuga ngo asagutse bayaduha ukwezi kurangiye abahinzi b'icyayi mu karere ka Nyaruguru bo bakibonamo nk'idateka abandi bati ni pansiyo icyayi rero ni igihingwa twamaze kubona ko ari cyo gishobora guteza umuntu imbere vuba kandi nkatwe tugeze muri iyi myaka ni pansiyo mu myaka 60 muri hegitare enye zonyine maze guhinga nibura nshobora kuzajya mbona miliyoni imwe buri kwezi muri hegitari enye ubwo ni ikigereranyo muri urebye nuko turiho dusarura ubungubu kandi dusaruye mu myaka ibiri ubundi mu myaka ine rwose duhamya ko miliyoni umuntu yajya yibona kuri buri hegitari enye muri make ni ubukire buriho buza muri Nyaruguru hari abagikoramo urabona ntabwo ari njye mu guhinga mfite abahinzi 15 bahoramo ubwo nuvuga ngo mukubagara 15 mu gusarura n'abandi kandi hose bagiye babafite nuvuga ngo icyayi kirashobora gufasha abaturage cyane ariko noneho kikazaduha natwe imari nyine tukabona amafaranga Nyaruguru mu myaka ibiri iri imbere irateganya kohereza ku isoko umusaruro usaga toni 20 ni ukuvuga inshuro zisaga enye usanzwe wohereza uyu munsi bizaca mu zihe nzira rumwe rufite ubushobozi bwa toni 10,000 buri mwaka ariko n'izi zisanzwe nazo ubu turi kuganira nazo kugira ngo muri catchment yabo aho zone yabo bakorera nabo bongere kuko buriya ni mu zisura muzasanga hari inzira zidakoreshwa zagombye gukoreshwa nazo ntabwo zikoreshwa kuri full capacity icyo rero ni ikintu twumva kigomba gushyirwamo imbaraga kuko ubutaka buracyahari iyi misozi ubundi ifite ubutaka busharira ubwo butaka busharira cyari ikibazo ubundi ku bihingwa bisanzwe ariko ku cyayi ni amahirwe akomeye cyane Nyaruguru irakomeje mu iterambere uyu munsi turebeye hamwe ibijyanye n'ubuhinzi bw'icyayi ubutaha tuzakomeza kubukira rugendo maze turebe gake gake iterambere rya Nyaruguru bigenda rizamuka iki cyari ikiganiro idakibaza akarere ka Nyaruguru ukeneye ibisobanuro birambuye ku ikiganiro cyangwa ku bindi bikorerwa mu karere ka Nyaruguru wahamagara ku murongo utishyurwa 41 60 cyangwa ugasura rwa interineti rw'akarere ka Nyaruguru ni www.nyaruguru.gov.rw. Ngena Riteo Blaise Kigabo. Ibihe byiza kuri mwese.